zikimwaro zamurijwe ryawe ushime urafite ibintu bibiri bitatu ubona ko byari bigiye kukumwaza ariko umwami imana yagutabaye ugeze ku munota wa nyuma ugeze ahandi ubwira imana uti imana ndasebye ni ibi birarara waravuze ngo mwami nk'ibitangira wambwiye ngo uzabana nanjye ariko dore dore ukuntu bigenze nagomba ngutangarize ko iyo mana itabesha iyo mana imirimo yose yatangije izayisohoza ikintu cyose itangije iragisohoza neza kandi yivuze yego ntawe uvuga oya ushobora kuba waje hano urira ubwira ngo mwami dore narasebye nawe wasebye ariko imana igiye kukugarura icyubahiro cyawe igiye kukugarura ubwiza bwawe imana igiye guhanagura ibisebo byose abakuvuze nabi abagucira iteka abasebeje imana yawe abavuze nabi imana wakurikiye uyu mugoroba imana igiye kukwiyereka umugoroba imana igiye kukwereka kutibeshe kuyikurikira mwami turaguha icyubahiro data turaciye bugufi uri mwiza uri mwiza erega na Yobu byose byari byamushiranye yasaga nk'uwasebye umugore we yaramubwiye ngo watutse iyo mana ugapfa ukipfira byari bisa nk'aho yasebye byari bisa nk'aho byarangiye ariko yaravuze ngo nubwo napfa nzapfa nkwiringiye nkamu uyu mugore w'abatwaje abamama n'abapapa abasore n'inkumi kuririmba indirimbo yo kuvuga ngo ko tukwiringiye kandi ko tugufite ntabwo tuzayoba inzira ko tugufite mwami ntituzongera kumwara ukundi ko tugufite mwami turabanesha warakoze kubana natwe muri ibyo bihe byose warakoze kubana natwe muri umwaka wose data muri aya mezi yose atambutse warakoze kutubera Ebeneza warakoze kutubera Jehova Jireh warakoze kuba provider muri byose warakoze mwami kuturinda agahinda warakoze data warakoze oh haleluya haleluya turagushima mwami turagushima data turagushima wera Hendi mani sana ke sora na dekos lera ve kore mosikena siere ke shakaya na la bazaya zamri wiganza wicha changu hagazi nimbo fite space urashono kumufukamira umve umutima wawe wegeranye nawe umuramisha amagambo yawe mami duciye bugufi turavuze ngo ntaba ari twebwe izina ryawe rishyirwe hejuru urakoze mwami urakoze data urakoze yesu niwe waje hano umwuka wera kugira ngo umare ako gahinda niwe waje ni wowe uri hano kugira ngo uremeshe iyo mitima ibabaye ni wowe uri hano kugira ngo uhanagure amarira yose twarize ayo tukirimo kurira ni wowe uri hano kugira ngo uduhe ibyiringiro by'ejo hazaza ni wowe uri hano kugira ngo wongere kandi urasire umucyo wawe ahari umwijima ni wowe uri hano kugira ngo wongere kandi uzure ibyapfuye uri hano natwe twaje kuri rendezvous yawe kukubwira ko tugukunda kukubwira ko turi abawe nawe uri uwacu niwamamare mwami niwamamare yesu niwamamare kristo nta yindi mana yabonetse ihwanye nawe ibyo ukora byose biremeza kuri imana
ibyivuga byose biremeza kuri Imana. Yadukuye ikimwaro niyo kwize iyo